Arigiza nkana. Arigiza nkana, uyu ni umugani Abanyarwanda baca iyo babonye umuntu yanga ikintu ku bushake nk'aho atakizi, akakireka kikangirika, nibwo bagira bati arigiza nkana. Wakomotse ku mugabo witwaga Nkana mwene Rumanzi mu Kingogo, aho ni ku Gisenyi, ahagana mu mwaka w'1600. Nkana ya Rumanzi wabaye imvano y'uwo mugani, iwabo kavukire hari mu ishyamba rya Kingogo rya Kageyo. Serumanzi yari umuhigi, akagira imbwa zizi guhiga cyane, izi bita intozo. Uwo mwana Nkana abyiruka akunda guhiga nka se, akica ibihura n'inzibyi n'imondo n'izindi nyamaswa, impu zabyo akazitura abatware. Rumanzi amaze gusaza, Nkana azungura se, aba umutware w'umuryango we, ariko muri ubwo butware ntiyareka umuhango w'iwabo wo guhiga, arawukomeza. Ubwo hari ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera. Rimwe rero Nyamuheshera ajya Kingogo gutanga ibibanza, abo muri icyo gihugu baza kumubyukururiza. Haza inka z'imbyukuruke nyinshi cyane, zirimo n'iz'uwo muhigi Nkana. Kubyukuruka rero kwari ukuza nko kumurikira ngo bamwereke inka z'icyo gihugu uko zisa. Nyamuheshera abonye inka za Nkana arazishima cyane, bituma abaririza nyirazo. Abanyakingogo bati ni iza Nkana. Nyamuheshera ahamagaza Nkana, araza ati nyagasani ndabitabye. Nyamuheshera ati ni wowe nde? Undi ati ni njye Nkana. Nyamuheshera ati kuva ubu nkugize umutahiza w'inka zanjye zose, izo nzashyira muri Kingogo ni wowe uzazitahira. Nkana byumvise arumirwa ati uyu murimo w'ubutahizi nzawushobora nte? Ubwo yabivugishwaga nuko yakundaga guhiga, akabona atazabifatanya byombi. Nibwo kwigira inama abwira Nyamuheshera ati nyagasani iby'ubutahizi sinabishobora, sinavukiye mu by'ubushumba, ahubwo nabyirutse ndi umuhigi mbikurije kuri data, naho izi nkubona naziraswe na data. Nyamuheshera yumvise ko Nkana ari umuhigi arishima, kuko nawe yakundaga guhiga. Abwira Nkana ati uzabifatanya byombi, nzaguha n'imbwa zanjye ujye uzihigisha. Nkana agiye kwanga, abandi bamurya akara bati emera bitagukorera ishyano. Nkana aremera, bamugira umutahizi n'umuhigi icyarimwe. Amaze kubyemera abwira abashumba ati muramenye, inka z'ibwami ntizihonorwa, ntizishiturwa, ntizikurirwa nk'iza rubanda. Ubwo yangaga kuzitaho kugira ngo bazabone ko atabishoboye, hanyuma babimukureho. Nuko Nkana yita ku buhigi bwe, ubushumba arabwirengagiza. Arahiga atura impu z'ibihura n'iz'impondo ndetse n'iz'inzibyi nk'uko bisanzwe. Nyamuheshera aramushima, amubigabira inka z'ibiti azivanga n'izo kwa se. Bukeye Nyamuheshera atumaho ngo bamuzanire inka arebe uko zisa. Nkana ararika abashumba ngo bazane inka, abashumba barimura bazishorerana amase yuzuye ibibero uko zitahanagurwaga. Zigeze imbere ya Nyamuheshera arazitegereza arumirwa, biramurakaza cyane. Abaza Nkana ati izi nka zanjye wazigize ute? Nkana ati nyagasani n'ubundi nakubwiye ko iby'ubushumba ntabizi, ibyo nakubwiye nzi neza ni ubuhigi, kandi ubona ko impu njya nzizana nkazizanira igihe. Nyamuheshera akomeje kurakara, abari aho b'inshuti za Rumanzi se wa Nkana baramwegera bavugira icyarimwe bati nyagasani uyu mwana ararengana, kuko ntazi iby'ubushumba, inka ze wabonye zari nziza, wazibonye zigifite umubiri se yazisigaye, kuko yari amaze iminsi mike apfuye. Bungamo bose bati ndetse zimwe zarashize zizize umukeno, byongeye n'izasigaye ziri hanyuma y'ibibi. Bityo Nyamuheshera aracururuka. Ubwo Nkana yari yazanye n'izindi mpu arazimurika nk'uko bisanzwe. Abari aho bavuga buke bati uyu mwana yigiriye amahirwe, yirengagije ubushumba kandi abuzi, ariko koko abitewe n'uko yikundiraga guhiga. Nuko Nkana atsinda ubutahiza atyo, areka ibyo gutahira inka yikomereza ubuhigi bwe. Ngibyo byabaye akarande rero mu Rwanda, baba bategetse umuntu gukora ikintu kandi abizi, akizi neza, akavuga ati ntacyo nzi, bati arigiza Nkana, aravuga ya Nkana. Ubwo baba bashaka kuvuga ko abyangiriye kandi abizi nka Nkana ya Rumanzi ubwo yangaga inka za Nyamuheshera akavuga yuko azi guhiga. Kwigiza nkana rero bisobanuye kwangirira icyo uzi ku bushake cyangwa se kwirengagiza. Ngaha rero aho ducumbikiye umugani wacu w'uyu munsi, umugani wacu twaganiriye ku mvugo igira iti arigiza nkana. Turizera yuko rero mwamenye imvano y'uyu mugani, mukomeze mudukurikirane, muduhe ibitekerezo, natwe tubashakire imigani tuyisome twungurane ubumenyi. Murakoze rero, mugire Imana y'u Rwanda, tuzongere ubutaha. Umubano mu bantu.